my people out there. Nizere ko mumeze neza mushe tandukanye mwerereyemo. Aha ni kuri Yago TV show. Uyu musore mubona nga yitwa Barick, tugiye kugana nawe byinshi birambuye by'umwihariko akaba ari mu bantu bazanye cyangwa se bavuze ko nta myaka ijana ariko we yabishyize mu ndirimbo ye mu gihe byageze hanze cyangwa imvugo yakuririjwe n'abandi bantu namwe muzi turaza kumenya byinshi ese koko niwe wabivuze bwa mbere cyangwa abo ngabo nibo babivuze bwa mbere imvugo yari isanzwe iriho ariko hari ukuyikuririza igakura ikabyibuha ikaba nini Barick turakwakira kuri TV show murakoze cyane yego meze neza meze neza yego reka tubanze twisurize aba diaspora bose badukurikiye abantu bose bakunda Yago TV show n'ibiganiro byacu munsi kuwundi Barick ni muntu ki rero ubu ngubu tugiye kumenya Barick ni muntu ki okay murakoze kuri Yago TV show Barick no muhanzi muhanzi ariko wenda utarafata igihengo yigaragaze muri social media si kubwo ubushake bwanje ariko ni urugendo buri wese azi wenda nange giye cyanjye kizagera ariko ndo muhanzi kubihangano byanjye rero impamvu ndi kuri Yago nshimira n'umwanya mwampaye hari igihangano nakoze gisa nkaho cyakigishije abantu nza gutungurwa cyakoreshejwe mu bundi buryo kuko indirimbo yanjye yitwa nta myaka ijana uburyo nayitanzemo ubutumwa byanteye imbaraga kugira ngo mpagarike umurindi ijambo nta myaka ijana rifite kandi mbona utari mwiza murakoze ngende uwo ngo ubusa uzabibasha guhagarika umurindi wa nabi bo kimwe cyo navuga ntago Yago ari zina ritoya bivuze ngo icyo navugira hangaha cyagera ku ruko bisa kose yego ubundi tubwire nta myaka ijana iyo ndirimbo yawe wayikoze ryari imaze igihe kingana iki ese wayikoze ugamije iki indirimbo yanjye nta myaka ijana imaze igihe kingana n'umwaka hafi na mezi ane bivuze ngo rero abantu bakoresheje iri jambo nta mwaka baramara bo natekereje ko babikomoye abo tuzi bari promoting ntago nshaka kubavugira aha urakoze ntago na nabishatse kubavuga ariko nkeka ko imbarutso yabaye iyo ndirimbo ndavuga se uburyo barikoresheje kuko niko nabishakaga kuko ngiye ndavuga nti niba nta myaka ijana koko tuzarama kuki dupfa imisozi n'ibyatsi twabisanzeho yego nkongera nkavuga nti mbese niba abami baragiraga ibikingi uyu munsi hakaba batabituyeho bituyeho abandi bantu twaba dupfa iki koko nge nagaragaza ko burya iyi si tuyibayeho tuzataha tuzatambuka ibyo tuyisanzeho tutakabipfuye noneho bagiye gukoresha iryo jambo bagaragaza ko burya nyuma y'imyaka ijana ukurikije uko bavuga nyuma y'imyaka ijana nta buzima bagaragaza ko buriho kandi ni ukuri uru Rwanda ruzaramba ruzabaho nyuma y'imyaka ijana none se ntago bazabyara we kugita icyo ashobora kutayimara ariko soza mukomokaho ntago azayimara nese turiri ibintu kubimara ngo nuko nta myaka ijana uzi ukuntu urubyiruka hanze aha ngaha rwayagaye dore umwana w'umuhungu afata icupa cyangwa umukobwa yamara gushyira amabiri ngo twiyinywere ngo nta myaka ijana ha ugute we nta myaka ijana yamara ariko abazamukomokaho bazayimara ahubwo ari gukora iki cyazatuma kiza kandi cyazatuma nabo bazamara nk'iyazamara kuko kubaho n'uruhererekane iri jambo ntitukaje turikoresha mu kurimita ubuzima tubayeho yego nicyo nashaka kuvuga yego reka ndebe indirimbo yawe indirimbo nta myaka ijana ndebe igihe imaze ndebe kuko niba utabeshya oya kubeshyaho ku myaka mfite byagorana nta myaka ijana by Barick yego official video 2022 ndabona ari kuhanditse 2022 nta kwezi kuri hose ntago kwabura hanyuma indirimbo hasi barerekana ko imaze umwaka ikaba imaze kuregwa n'ibihumbi 600 n'abantu 400 ni indirimbo iri kuri YouTube channel ya Barick official ikaba ifite comment 45 ubwo ni ukubera rya zina ritoya nyine yago nawe urabyumva yego yego ari icyo usabwa nawe
Iyindi hari cyo abadukije barabyumva. Hanyuma iyi ndirimbo imaze umwaka umwe. Nkuko mbibona hano kuri YouTube byerekana. Kuki mu kwandika ngo official video mwashyizeho 2020. Yego. Nibwo yasohotse. Mhm. Nibwo yasohotse. Hanyuma mu kwezi kwa kangahe? Nshobora kubibona. Kuko ari yanjye. Mhm. Hanyuma iyi mvugo nta myaka ijana ababikurikirana umunsi kuwundi nta ariko iragakoze koko buriya. Iyi mvugo iragakoze. Eh. Kuba bikurikirana neza. Nta giye kinini giciyeho iyo mvugo irimo ikoreshwa. N'uyu munsi hari nce zikikoresha n'uyu munsi rwose tuvugana. Abakivuga bati nta myaka ijana. Ariko mu bingenzi ngendagira ngo n'ukuri niba aba bantu bikunda kandi bakunda n'igihugu babihagarikira hangaha. Kuko ikingenza wenda ni ukugira ngo wenda nsabe imbaraga z'uburyo natanga n'ubundi butumwa bwiza ku bantu. Icyo ni kimwe ariko n'ikindi n'abantu bumva iyi mvugo ya nta myaka ijana ntibayumve muri iriya sense bakoresheje. Nta myaka ijana bigutere gukora icyiza. Nta myaka ijana bigutere kutagira uwo wanga. Nta myaka ijana bigutere kutarya ibintu ngo bimare kuko nta myaka ijana. Ni kuri wowe rega ntago ari nta twe ubuse u Rwanda rumaze inako isi imaze igihe kingana iki ni ibihumbi birenga. Aka kantu ka nta myaka ijana kubera iki bakagiza akaziga nkaho hariho ubuzima bwacu buzingiye. Tuzaramba tuzabaho. Ariko se ubusogo ku rwanje niba atariho uravuze kuba ndiho ntago ariho. Nese niba yarapfuye afite imyaka 90 ni urugero. Ntago yagejeje ijana koko. Ariko afite umwuzukuru. Uravuze ngo ubu ntago ariho se yarazimye. Mane no kuvuga ngo aba batipe bakoresha social media nabo bagiye bashyiraho thinking kuko bafite ijwi rigari rigera ku bantu benshi bavuga ati iki kintu abantu kira ninyivuga umuntu kirageraho kiramutwara gute kuko hari urubyiruko rwinshi rukurikira social media kandi imyitwarire rukuraho nibyo bagenderamo sinzi rengeye numva nagira abagenzi banjye nk'abahanzi bafite izina kuko nange aho nzarigirira nge ntekereza ko reka sinakera ntekereza ko hari itandukaniro rizagaragara ku buhanzi bwanje cyangwa ku bihangano byanjye aba bahanzi bafite izina cyangwa se aba bantu n'uwo wavugaga harije ngo ni junior yego junior giti ni ukuri abagenzi be babajama be aba pampe biwe nawe yagura umupampe wabo nabandi ni ukuri mundusha izina sibyo mbonye ari n'undi mugabo witwa nziza Theo Theos naye wakoze indirimbo nta myaka ijana we imaze amezi abiri nika ko wenda yagendeye ku buryino mvugo yari imaze gutrending ariko nta myaka ijana ya Barick yimaze umwaka igiye hanze ese mwebwe murabyumva mute abadukurikiye mugeze kuri uyu munota murabyumva gute Barick niwe waririmbye bwa mbere cyane niwe wavuze bwa mbere ko nta myaka ijana cyangwa aba basore bakuririje cyangwa ba promote inzi no mvugo nibo bayivuze bwa mbere reka tubakinira gato ku ndirimbo nta myaka ijana ya Barick mubanze mwumve ho gatoya uko yavugaga nizere ko nta strike bari budukubite oya nge ntabwo bamfite niba koko reka tuyitangire indirimbo iri mu njyana ya reggae Thank you.
koko nta myaka ijana kukidupfa imisozi n'ibyatsi byimeza amwe mu magambo agize iyi ndirimbo nta myaka ijana ya Barick indirimbo imaze umwaka umwe igiye hanze indirimbo Barick yaje avuga ati rwose ngiyewe ndashaka kugira ngo ngire abantu nibwirira aba bajene bakoresha nta myaka ijana nabi hanyuma we bikugeraho byakugezeho ryari se wumvaga wabikoraho iki uretse kuba wabwira abanyarwanda kudakoresha inumvugo mu kwiyandarika no kumva ko ejo nta buzima buhari bingeraho uburyo riri gukoreshwa okay nari ndimo ndeba igihe nayisohoreye ni mu kwa gatandatu ku itariki 6 yego 2022 mu kwa gatandatu ku itariki 6 2022 yego tariki uyu munsi turi tariki 2 cyangwa imwe ni ya mbere ni ya mbere z'ukwa 10 yego 2021 biragoye ko rero umuntu wabarakoresheje ijambo yarikoze mbere yanjye kuko rijeje ubundi pe ariko ibintu byose byadutse ntago ariko ari byiza bo bingeraho rero bingeraho nabonye ko burya hari ikintu nakoze kidasanzwe ndaba mbese kwa hubwo bagifashe bakagikoresha mu bundi buryo nge ntanzira nanyuramo nubwo byantinza buryo ikintu umuntu atekereza ntago ariko abyuka agikora yego ehe nabantu baje babimenya buryo umuntu ntagatezuke kukina ashaka ngo bwacyo ukakibona byatinda ariko ukageraho uvugira ukavuga ati nkubu ngubu ndasaba nk'abantu byibuze bavisite ino cano yange bari bino ndirimbo na myaka 100 yego ubutumwa bakuramo ntekereza ko bwagabanya ubukana bwagabanya imyumvire y'uburyo ryakoreshejwe yego ngiye cyo narizaniye ubutumwa burahari ko nta myaka 100 twipfa ubusa bayumve yose hari cyo barakuramo urumve none se banande mere mbese nzashyireho n'izindi abo bandi yego abo bandi nkubajije ngo bo iyo mvugo niba baranayikoresheje ukumva bayikoresheje nabi abo bandi bo iyo mvugo ko ubundi iyi mvugo nta muntu numwe ayirene ahubwo nicyo nari ngiye kuvuga ahubwo hari uburyo yabaye promoted aha ifatwamo wenda n'abafite ijambo cyangwa abavuga ari kijyana muri showbiz birakunda yego ariko nibikuru ko na Barick yari yarabiririmbye mbere ese no Barick we yaririmbye muri ango imeze gute ese bari promoting bo bari promoting muri ango imeze gute nicyo kintu numva twagombye kurebaho cyane kurusha iki ibindi byose hanyuma Barick we noneho aririmba ko nta myaka 100 nawe yarabishimangiye Barick yashimangiye ko nta myaka 100 wewe wabishingeraga kuki uvuga ko nta myaka 100 okay nicyo nshaka kuvuga ntago ngiyewe narindi guca iteka narindi guhanura uri kucyumva icyo kintu ariko warabyemeje tubanze twemeranye ko kandi nawe wemeje ko nta myaka 100 100 ariko so wayirenza namutera ibuye urangiza urenzaho ngo yego niba koko nta myaka 100 tuzarama ibisambu tugapfa ibyatsi byimeza twabanye mu mahoro ariko deje wamaje gushimangira ko nta myaka 100 kubera iki wowe ingiye ikintu ndi kuvuga rero nukuri nta muntu uramba nk'umusozi ndetse iyo tugiye mu mpuza ndengo yo kurama ntago ijana ishyika neza ijana yashyika ariko icyizere tubiha ni gike ariko se kuki abo bagenzi banjye pe bumvuga cyane bakoresha iryo jambo mu guta icyizere cyo kubaho nicyo nanze naho ubundi iri jambo ntago narihimbye rirasanzwe pe ariko twebwe nk'abantu babwira abantu benshi bumvuga n'abantu benshi dufata iryo jambo risanzwe turikoresha neza nicyo mvuga uranyumvisha ukuntu mbirinkinga nawe ukumva nsa n'ushaka kubikoma kandi simbikome ibi bintu bisa nkaho biri muri periode imwe uri kubyumva none se niba narasohoye indirimbo mu mezi 5 ari imbere yego wenda nari ndi gushakisha agapromo kayo nkasunikiriza igira uduhumbi tungahe ubwo muri ibyo bihumbi bayirebye ntihabuzemo umuntu watoraguye ako kantu niko mbitekereza ni nacyo kinzanye kugira ngo byibuze umuntu wabaragakuyemo akagakoresha nyine mu buryo bwe icyo nashaka kuvuga ngiyewe ni iki ngiki niba tutizeye ku ijana yakuzura bigende gutya yego okay hanyuma abari koresheje wumva ukwiye kubwira ngo murekeraho barikoresheje gute mvuge abo nkuye kubwa murekeraho yego abarikoresheje mu buryo utigeze uririmba mu yego barikoresheje gute icyo kibazo umbajije ni cyiza ahubwo nagisubiza mu buryo bwo gutanga inama niba uri umuntu koko
ngiye kukugira inama wowe ufatira ijambo ngo nka na myaka ijana yo kugira ngo ufate ibyo waramukanye byose use nkaho ubisesagura niba iwanyu bagushyize mu ishuri ntiwize cyane kugira ngo uziko ngo nta myaka ijana bizamarira iki yego ngenda bo sitwegeze tuvuga kuri gite Junior yego mu byukuri ijambo hari ikintu yakoze kuri ryo ariko se ni cyiza nese ubukonje nkarisobanura ukuntu ryakagenze we yabivugaho yagubundi mbwira ukuntu ari muremure nokuri yakakuye kuba mu mugabo usobanutse kara kantu narakamugayiye cyane narakamugayiye bitewe n'iki wowe wakurikiranye avuga ko nta myaka ijana bigende bite ko ngiye hari icyo mvuga kuri nta myaka ijana ako mutekereza ku buhanzi bwo mu Rwanda burangirira mu kubyina gusa burangirira mu gusangira nawe muri kumwe ntago ubuhanzi ariko bwakagenze ubuhanzi burarema umuhanzi yazanapfa hagasegeraho ikintu asa nkaho isi yaremye mu bantu yego nibwo buhanzi nge numva bwakabaye ubuhanzi ariko se kuza ugatwika umunsi umwe kandi ko kuwahiye agashya barashya ibi bintu mwita gutwika nuko rwose abantu barashya yego barashya pe barahiye abana barashize none se bari reka nkwibarize ubundi umaze kugira ibihangano bingahe mfite indirimbo zero official kuri racano eshatu hari niyo hari nshyashya yavuba rwose yitwa zamani zamani nawo umuntu wayumva yakumva koko ndo muhanzu kenewe nge niko mbyumva yego kuko ubuhanzi bwawe bushingiye kuki ubuhanzi bwanjye bushingiye ku mpano mfite icyo nicyo cyambere kuko ndiyandikira ikindi ubuhanzi bwanjye bushingiye ko bo hari ubuhanzi burya bushobora kuba buririmba urukundo ni ibintu byiza aba bakobwa dukunda bakenera kubyinirirwa no muco twasanzeho n'ukuri Imana iba umugisha kandi n'aba bahanzi haraho babigejeje urabona uri ya Medi haraho ageze pe twamushimira mu kuririmbira abakobwa n'uwa mbere pe nese ngiye nkeneye gutura umukobwa akaririmbugize ngo njyahe niho nyora kuri bari abasore none ngiye buhanzi bwangirira ahantu buri nyirizina nshaka kuririmba ubuzima busanzwe niyo nabushyira mu njyana iri hit iri kuri top igezweho ariko nkaririmba ikintu umuntu akumva hari ikintu hari support abonye nke yego ibyo ari byo byose wenda badukurikiye hari ubusobanuro barimo kugenda batoramo mu kiganiro turimo kugirana ariko hari ikintu nshaka ko udusobanurira kuri wowe wumva nta myaka ijana ikwiye gukoreshwa hehe gute kuri njyewe numva nta myaka ijana yagakwiye gukoreshwa mu gihe ufitanye ikibazo n'umuntu mbese ahantu ufitanye ikibazo n'umuntu gute ntabwo mbisobanukiwe ndabikubwira hari igihe yago ushobora wowe kubyuka ukumva wahemukira umuntu ukugira ngo ikintu uzamukuraho ukagira ngo icyo kintu uzakibana imyaka mirere na mirere uracyumvisha icyo kintu mana ubuzima ni buto cyane erega bari abatipe ukuntu babivuga ko nta myaka ijana right bari mukuri ariko se baragerekaho ngo nkwiyenzeho nkwambure baragerekaho nje kuri konte nwe birangire nje birangire bibye nta myaka ijana ariko bigukoresha icyiza nicyo nshaka kuvuga yego mu ndirimbo arawuririmba ngo agahita ubamo ni gato nuko tutabasha kuka aha kukagireba neza ngo tukiteho na ako kanu nako nubwo tutazi kukabara ariko agahita ubaho ni gato turamba agahe gato nubwo tutazi kukabara yego impamvu nakubazaga ngo ubuhanzi bwawe bushingiye kuki nifuzaga kumenya niba koko ubuhanzi bwawe bushingiye ku buzima rusange bw'abaturage ku mibereho rusange y'abaturage ku buzima tubamo umunsi ku wundi cyangwa se ku rukundo cyangwa se n'ibindi bitandukanye ariko mbwiye ko my feelings reka nkubwire uko niyumva ku buhanzi bwanjye icyo nimirije imbere ni ukuririmba ikintu gishobora kuba umuntu cyafasha umuntu mu nzira runaka ariko impano burya inganzo impano uko bisa kose yago hari igihe ubyuka wiyumva impano ngiye ngira ngo hari igihe ibyuka igutegeka ikintu yego ntago mamya ko rero mfite limite ku bintu nahanga yego hanyuma kugeza magingo ya
Barick wenda n'ubwa mbere abantu hari abantu bagiye kubona ari ubwa mbere bakubonye batari bazi ko wenda uri n'umuhanzi ariko bakayita bajya kuri YouTube channel yawe bakumva ibihangano byawe intumbero ufite muri no muziki ni iyihe intumbero mfite yego ni nyinshi ariko yago uburi izingenze ngiye kuzitobora ku rurimi rwanjye bivuze ko naba mfite ni ubushobozi bwo kuzikora ahubwo ngiye kuvuga inzozi zanjye nta kibazo yego inzozi ufite muri uno muziki ni izihe inzozi mfite rero muri uyu muziki ngiye nshaka kuzakora nk'indirimbo byibuze nka album n'urugero yego nkayishakira promo ishoboka hanyuze umuhanzi kandi yarababwiye yego nicyo nshaka nicyo wifuza yego kugeraho hanyuma nuwe muhanzi kwenspira kugeza ubu muhanzi unyenspira ntago iyi impano nayigiye kundi muntu yego rero ngiye impano indimo ni inyenspira primo niyo inyenspira ahubwo hari abahanzi nshobora gukunda ibihangano byabo nkanabifiringa nkabikunda ariko kuvuga ngo aranyenspira mbe nkawe byagorana ntago ndagera kuri icyo kuri iyo myumvire yego ndumva Barick aratandukanye cyane umuntu witwa ni Enos ni umuntu uki kuri wowe bo uriya mutipe yumvisha iyi ndirimbo nta myaka ijana ashobora kuba ari umuntu uapreshi ibintu kandi akabigaragaza noneho aza kumbwira kuki ufite indirimbo nziza uzi kuririmba kuki utagana social media ngo ibintu byawe bizamuke biboosting nubwo buryo yaje kuri kote yanjye imana izamuhe ijuru pe kuko ni umuntu ufite umutima udasanzwe arampushinga kandi nkeka ko ukuntangira inama bya buri munsi nkeka ko hari ikintu bizageraho kuko nk'urugero niba umenye wowe nk'indirimbo nshobora kuzongera gukora hari uburyo niyo byantinza ako nkayikora kuri standard uburyo ki yago kuyipresentinga abantu bitamutera ipfunwa numva rero Enos mu buryo angiramo inama nkubwiye ko ari umunjyanama wanjye ni ikintu kizamfasha kugira ngo byibuze namwe muhereho yego tumushimire ku ruhare arimo kugira mu muziki wawe tumushimire cyane nange yaranyandikiye turavugana reka mushimire ku ruhare ndetse no gutuma tumenyana kandi koko niwe wampuje niwe watumye imenyana nawe nange ndebye indirimbo numva ni sawa numva nakitwe rwose numva irimo ubutumwa ariko izi ndirimbo nk'izi zimeze gutya akenshi ntago zumvwa cyane n'umubare w'abantu benshi kubera iki kubera ko hari ibyo bakeneye kumva ariko bitaba nyine bifite vibe yes oya ubundi baravuga ngo ariko abadukurikira nibamfate nabi oya ku nama yawe ntigucika komeza baravuga ngo amatwi ari mu rupfu ntiyumva ubu ngubu uramutse unyuze ahantu uko wiyambariye uko hari abantu benshi ku muhanda bashobora kutakureba ariko uramutse unyuze wambaye ubusa bose bashobora kugute gukurikiza amaso wabyumvise bakanankurikira yo bakarungurukaho ndenga icyo narize kuvuga wacyumvise yego izi ndirimbo zanyu rero zimeze gutya zumvwa n'abantu bake ukumva nagakoze nk'akaririmbo kameze gate nabwo ndimo kukubwira ngo wakagombye gukora indimo zimeze gutya oya ahubwo ndagira ngo kumvisha uburyo zino ndimo zanyu ziba zirimo ubuhanga buhanitse cyane zirimo n'ubutumwa bukomeye ariko hakaba hari izindi ndirimbo rubanda bishakira zirimo bya bindi nyine si urwo rubanda ntago narugarura ntago byakora icyo gihe nyine fashe urakoze ko tugarura rubanda nyamwinshi barimo kwiyumvira indirimbo nyine zitarimo ubutumwa bakumva nizo bakunze yego reka nkubwire kuri icyo kintu uvuze bizagutera amatsiko ngenza indirimbo yindi nzakora nzashaka buryo kinyine ikugeraho kuko ni inzira nziza burya ujya hanze atega indege ni urugero icyo mvuga uzagira amatsiko y'uko uzakugeraho uzambwira ikindi kintu gitandukanye n'uko wari umbwiye reka mushimire cyane turasoje ariko ntekereza ko impaka kuri nta myaka ijana ntizibe mbi muri komenti ntizibe mbi ahubwo zakakwiye kugarukira ahangaha kuko nyiri nta myaka ijana arabonetse kandi avuze ko avuze icyo yari igendereye
impaka zigarukira hangana kuri ba junior abakira nibo oya junior uko bisa kose nta mugabo utinya undi urumbe nta mugabo utinya undi nta mutinyane umuntu buryo utanyira ku irembo ryiwe ntago wamutinya reka gushimire cyane kandi nizere ko tuzabona ibindi bihangano yego junior ubwo turaza tuzumva comment ye by the way tuzumva comment yenda gusa azabyumve mu buryo buri positive si mwanga ariko ibyo yagorora yafasha urubyiruko rwinshi afite izina ryiza yego kandi rinini yego pe yego reka ngushimire cyane kandi ngubwire ngo kuraje mu kazi kawe kuraje mu muziki uyu munsi bishobora kuba bitameze neza ariko ejo bikazamera neza kubera ko ibihe bihe ibindi kuba uyu munsi wateye ikirenge kikanga ariko ejo wagitera ukabona n'urutambwe ruvuyemo ndabyizeranye imwe byireshatu reka ngushimire niba hari message wagenera abanyarwanda badukurikiye kano kanya bayi bagenera ubundi tugasoza okay yago tv show murakoze cyane mbashimire mu byukuri ngiye message natanga nuko ban supportinga kuri channel yange ya Barick official bagasura ibihangano byange mbese kundemera kuri channel yange mubyo bwinshi subscribers like just nkanje byamotiva gukoresha impano yange ikindi umuhanzi wese uzajya ujya guhimba byibuze ajya gerageza ashimishe abantu ariko ye kurengera kuko nanone ngo agahugu katagira umuco karacika rero reka ubuhanzi ntibibe imbarutso ntitubeho bizaturuka handi ariko mu buhanzi byibuze ntihazatureke uyu muco waciwe n'ubuhanzi yego okay reka tugushimire cyane wakoze merci yego